Hano rero inkuru ibyanditswe muri iyi mihanda ndahera muri Nyanza. Inyanza kandi? Inyanza se habaye iki none? Umva ibintu rero byabereye Inyanza. Umuyobozi w'ishuri n'umuzamu barakekwaho kwiba ibyo kurya by'abanyeshuri. Inzego z'ubugenzacyaha zatangiye kubikoraho iperereza. Umuyobozi w'ishuri n'umuzamu batawe muri yombi bakekwaho kwiba ibiryo by'abanyeshuri. Umuseke dukesha inkuru wamenye amakuru ko kuri uyu wa 24 Kamena 2024 nakane ahagana saa 9 z'igicuku umuzamu w'ishuri iribanza rya Nyakabuye w'imyaka 62 yafashwe asohokanye ibiryo by'abanyeshuri. Avuga ko yatumwe n'umuyobozi w'ishuri directeur witwa Jean de Dieu. Byabereye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo mu kagari ka Mpanga mu mudugudu wa Nyakabuye. Amakuru avuga koko ibyo bigenewe ibyo biryo bigenewe abanyeshuri umuzamu yari abijyanye ku mucuruzi wo muri kariya agace. Wafashwe yarafite urufunguzo rw'ahabikwa ibyo kurya by'iri ishuri cyangwa se by'abanyeshuri. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwahise rutangira iperereza kuri direkiteri waririya shuri atabwa muri yombi. Uriya muzamu n'umucuruzi nabo bahise batabwa muri yombi. Umuzamu bikekwa ko yafatanywe umufuka w'umuceri, umufuka wa kawunga n'ibindi. Twagerageje umuseke wagerageje kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Nyanza ni ibyashoboka cyane. Ngaho nyumvira umva dufite ikibazo aho ababyeyi twohereza abana ku mashuri bakaza baranaze banaga amajosi batarya bakanura nk'abatarya ibyo bagezeho byose bafata kubera ku ishuri baba batariye. Nimba ku gafuka k'umuceri kaba kagiye ubwo ibipimo by'umwana agomba gufata biragabanuka. Niyo mpamvu tuvuga tuti reka twondora abana bacu cyangwa inshuti zacu cyangwa abanyeshuri. Dufite ikibazo cy'ukuntu noneho ndashaka kubaza uyu muzamu ahuriye hehe na stock kwa cunga igipangu mu iperereza ryimbitse babyibaze. Uyu muzamu ntashinzwe kubika ibiryo by'abana ahubwo ubibika urufunguzo yari umuhaye ate? Muraza gusanga hacuruje abantu benshi. Ikindi umufuka w'umuceri kwere umwana umubyeyi yarishyuye amafaranga y'ishuri umwana agomba kurya akarya neza yarangiza ntarye mwarangiza ngo abana banyu bava ku mashuri barishwe n'inzara none se bararya iki ibyo bakariye bigurishwa? Ntabwo ari ubwa mbere Nyanza bagurishije ibiryo kuko hari n'ubwo hari umudirekiteri wagurishije ibishyimbo we ntiyanabigurishije bijyanye iwabo abana bakajya babahama mininwa y'ibishyimbo. Abana bacu ni ihene. Hari ibintu rero mukora mwarangiza ngo umwana ntiyize neza arigate sarafatate yariye ubusa yariye rojo reka mba ariko mbivuga reka mbivuge gutya mwarangiza mugashishikariza abantu gutwara abana ku bigo byanyu mwabajura mwe ibisamba byo ku rundi rwego nta soni mwarangiza ngo kubera iki kandi mukaba muri gutuneka ababyeyi mwishyira amashuri y'umwana sikorofize burabura. Niyo mpamvu abana bacu baza baranaze amajosi batarya kandi baba bagomba kujya kuzana ubumenyi bakanabaho. Mushyireho gahunda rero abana bajye biga bataha iwabo kuko n'ubundi abatize bataha iwabo iyo mutabiciye mu bigo mubasambanyiriza mu bigo iyo mutabasambanyirije mu bigo mubicisha inzara mukiba ibyo biryo. Yes ibi byose turi kubivuga kandi ubwo si rimwe si kabiri iki kigo kibikoze. Nyanza yo n'urundi rwego abantu rero bavuga ngo muravuze kubera iki mubikora tuba tugomba kuvuga ibintu mwakoze nta mpamvu kuko kwicara guhora mu nkuru tuvuga ngo urabona ngo ikigo ngo cyahanga umwarimu ngo yafashwe asambanya umwana ngo umwarimu aha ni Nyanza ngo ikigo cy'amashuri ngo banyereje ngo ibiryo by'abanyeshuri nta soni ibiryo by'abana
babanyeshuri murabinyereza kweri mukagurisha ubwo nimba gurishije umufuko umwe yagurisha mubanze mumenye yagurishije ingahe uwo mucuruzi nta kirangura handa sigaye arangura mu kigo umwana yavuga umwana yaza akakubwira ati mami inzara atariko ku ishuri ntimurya babakanura nk'ibikoko umubyeyi agira ate umwana agira ate akesha abana niba navuga umwana aravuga ati wagiye kwiga ni wagiye mu bujajwa atariko ayo matiku muzana nibiki umwana agaceceka kandi inzara iri kumusya niyo mpamvu umuntu uzakubwira ngo mujye muhi cyo kurya ari ku ishuri uzagerageze umwe kuko ibi bizongwe by'abarimu biba byabariye bikabarya rero leta nidufashe nimba abana bari kujya mu bigo nibahabwa ibiryo kuko uyu mwana uyu muntu wibye umufuka ejo nibajya gupima ibipimo bari buteke biba byateganijwe mu cyumweru cyangwa mu kwezi barabigabanya kubera iki ushinzwe kubibika yabyibishije kandi sinafata umuzamu wenyine ese kuki mufasha umuzamu ushinzwe stoke mu musize ushinzwe stoke ari ushobora no gusanga directeur w'ikigatabizi ngaye nguko abo ni bamwe mu bayobozi dufite bamwe mu ngirwa abayobozi bamwe mu bayobozi ni ngirwa abayobozi b'ibigo ntagari ari abayobozi mureke mbabwize ukuri hano mu gihugu cy'u Rwanda ibigo by'amashuri mutazasanga umwana yishwe naticwa n'abagenzi be azicwa n'abarezi nati nibitagenda gutyo azasambanwa n'abadirekiteri cyangwa abarimu ariko ntagari buretse wumve buretse itonde ingamba zifatwa n'izi ku gihe cyose Ministeribu niba yabakurikiranye nyine inyuma yo kubakurikirana hafatwa izihe ngamba none se hafatwa ingamba jadi bakajya mu mitima yabo ibyo bigorero bazajya babisangaho amadega nk'ayo bagakwiriye kujya babihagarika ikindi ibyo mutazasangaho ayo madega muzajya musanga bari kugurisha ibiryo by'abana ariko nkubaze nimba ugurisha ibiryo by'umwana ubereye umuyobozi uwaba araryara cyokora mureke mbabwire wivuga ngo ngayo ngukwe si rimwe si kabiri si gatatu tuvuga kuri si rimwe mana kandi si kabiri ubwo aramukaba muri aho ngaho ngo ababyeyi dufatanije kurera ngo turashaka nk'amafaranga yo kwagura ikigo yego gashaka uburirwe nta naguha nakurayo n'umwana wanjye